Uyu munsi ndashaka gusangira nawe ubuntu binyuze mu nyigisho yitwa itara ritazima ry'amateka y'uruhererekane. Kandi ndashaka gusaba Imana uyu munsi ko izakingura amaso y'imitima yacu kugira ngo dushobore kumva neza impamvu abantu b'Imana bize iki gitabo muri ubu buryo, iravuga ibihe bya mbere bya Yesu Kristo. Kandi iragerageza kubona isano iri hagati y'umutwe n'igice cya mbere cyane mu gitabo cya Matayo. Imana yacu irakomeye mu by'ukuri byose kuri iyi sanzure, niwe waremye ijuru n'isi, arakomeye cyane ku buryo inshuro nyinshi birata cyane kuri twe kugerageza no kumenya uwo ari we. Ariko twibagiwe ko kubera ko tumwita se cyangwa papa, ariko mu by'ukuri niwe muntu ukomeye ku isi yose. Nyamara kuko yadukunze cyane, turi munsi y'umukungugu. Iyo tugerageje n'isi yose, ni ukuri kuko yankunze isi, yaduhaye Yesu Kristo ariyo shusho ry'ijambo Imana. Ijambo mu ntangiro ryashyizeho iyi mibiri yoroheje idakwiriye kugira ngo abane natwe kandi atujyane aho tugomba kuba. Mbega ukuntu uru rukundo ruhebuje, kandi urwo rukundo rukomeye rw'Imana rwagabanijwe muri iki gisekuru cya Yesu Kristo. Uru rukundo rukomeye rw'Imana rwashyizweho kashe muri buri zina riri mu gisekuru cya Matayo, mu gice cya Matayo igice cya mbere. Kandi waba umeze utegereje umunota gusa ufite izina ku izina kurindi, twabimenya dute? Reka rero tujye mu gitabo cya Matayo, reka turebe ibisekuru bya Yesu kuri Yesu Kristo byubatswe mu buryo budasanzwe, kandi urufunguzo rwasobanuwe ku murongo wa 17 kandi dushingiye ku murongo wa 17. Igice cya mbere kiratubwira ni ukuva kuri se kwizera Aburahamu kugeza ku mwami Dawidi. Igice cya kabiri ni ukuva kuri Dawidi kugeza i Babuloni yoherezwa mu buryo bubabaje. Igice cya gatatu gitangirana no koherezwa i Babuloni kugeza mu gihe cya Mesiya. Reka tujye mu gihe cya mbere, kuko igitabo cya gatatu mu mateka y'ubucunguzi, kuko ni mirongo itanu gusa, kandi dufite igitabo cyose muri iyo mirongo itanu kugira ngo dusobanure uburyo urukundo rw'Imana ari runini kandi ruhebuje. Igice cya mbere, ivuka rya Aburahamu bityo rero rivuga ku mateka kuva ishingwa ry'ivuka rya Isirayeli kugeza ku mwami bwa Dawidi cyangwa mu Bwongereza mu gihumbi na gatatu mbere ya Yesu, igihe Dawidi yatangiraga gutegeka Ubwongereza bwose. Iki ni igihe kirekire, iki gihe ni imyaka 1,163 kugereranya ingoma ya Chosamu ya Koreya. Wabuzi imyaka ingahe? Imyaka 1,163 uhereye kujya Abisirayeli bavukiye mu myaka 2,636 mbere ya Yesu, n'igihe Dawidi yagiriye ku ngoma mu mwaka 1,003 mbere ya Yesu. Aha harimo imirongo itanu. Turashobora rero kubona igihe iki gihe kingana, ariko aya mateka manini yagabanijwe mu mirongo itanu gusa. Muri Matayo igice cya mbere umurongo wa kabiri kugeza ku murongo wa gatandatu, kandi iyi mirongo itanu igizwe n'aba bantu 14. Mu gihe cya mbere, Aburahamu, Isaka, Yakobo, Yuda, Peresi, Hesironi, Ramu, Aminadabu, Nashoni, Salomoni, Bowazi, Obedi, Yesayi n'umwami Dawidi.
Iki ni igihe cya mbere. Reka turebere hamwe ibi bice. Iki gihe cya mbere kuva Aburahamu kugeza kuri Dawidi, iki gisekuru, iki gice cy'ibisekuru gitangirana nande? Gitangirana na Dawidi, kikarangirana, gitangirana na Aburahamu, kikarangirana na Dawidi. Kubera ko Imana ishyiraho isezerano ryayo na Aburahamu, kandi nk'uko tubisoma mu mirongo ibimburira uyu munsi, Imana nayo ishyiraho amasezerano na Dawidi. Turashobora kuvuga ko igihe cya mbere kirangwa nk'igihe cy'amasezerano ry'Imana. Urashobora kwibaza icyo amasezerano y'Imana n'amateka ya Isirayeli akora kugira ngo agire icyo akora kuri njye. Ubungubu nzi neza ko uri hano ubungubu kuko ufite amasezerano mato cyangwa manini uteganya kuzasohorerwa. Nibyo, Imana ivuga isezerano ryanjye n'itara. Reka tubitekerezeho, ariko ibi birashimishije cyane kuko mu gihe iki gihe gitangiranye n'isezerano kandi kirangirana n'isezerano ry'Imana, ariho yavuze ngo isezerano ry'Imana ryari itara mu bihe byose by'amateka. Tugomba rero kwibuka ikintu kimwe, igihe cyose wumvise ijambo itara, ni ryari ukeneye itara? Iyo hari umwijima cyane. Igihe cyose rero wumvise itara ryerekana, ugomba kumenya ko igihe kirimo umwijima mwinshi, igihe tudakunda, ariko icyo iki gihe cya Yesu Kristo mu gisekuru cye kitubwira ni uko uko ibihe byaba ari umwijima gute, iri tara ry'Imana ntirizima. Isezerano ry'Imana Imana yagiranye nawe nanjye ntabwo rizigera rizima, kubera ko aya masezerano atari ayandi masezerano gusa. Nibyo tuzi ko ari isezerano ry'Imana, ariko Imana ivuga muri Bibiliya yose isezerano ryanjye yarahiye indahiro yanjye. Indahiro ubusanzwe amagambo y'Imana aremereye cyane, turabizi bazi neza, ariko Imana yongeyeho ku isezerano ryanjye ryarahiye. Imana ivuga ibyo yarahiye rimwe ku byerekeye ko atazigera ahindura ibitekerezo ikoreshwa rikomeye ry'uyu murongo. Ni uko rimwe na rimwe twiheba, tukiheba ubwacu, ntabwo ukwiriye kuba umukristo nongeye gusitara. Ariko Imana iravuga namara kuguhamagara ntabwo nzigera mpindura ibitekerezo. Nanone ni uburyo bumwe Imana ishaka kurushaho kwereka abaragwa amasezerano, bivuze ko ari twe twakiriye iri sezerano, uburyo umugambi wayo udahinduka. Niba Imana yaguhamagaye nk'umukristo uyu munsi, izasohoza rwose iyo ntego mu buzima bwawe. Amen. Kubera ko yabisabye n'indahiro ye, ibyo biri mu Baheburayo igice cya gatandatu umurongo wa 17, Zaburi ya 89 umurongo wa 28. Kandi kubw'ibyo hariho indi mirongo myinshi muri Bibiliya isubiramo inshuro nyinshi uburyo amasezerano y'ukuri ari ukuri kandi yerekana. Kandi ndasenga Data azaha imigisha imitima yacu kugira ngo dushobore kwizirika ku mbaraga ziri zera turahiye. Nubwo ibihe byaba bigoye gute cyangwa bidindiza, reka dukomeze kwizera ku ijambo rye ubisezeranije rizasohora. Reka turebe umurongo umwe hano. Hano hari imirongo myinshi ariko ntabwo tuyisoma. Reka tujye kuri Yeremiya 32 umurongo wa 7. Ntangiriye kuri 32 umurongo wa 40. Turashobora rero gusoma igitabo hamwe. Rimwe mu isezerano rye rihoraho ryanditswe hano rivuga ibi. Yeremiya igice cya 32 umurongo wa 40. Kandi nzasezerana n'abisezerano rihoraho yuko ari ntabwo nzabata ngo ndeke kubagirira neza, nzabatera kunyubaha mu mitima yabo kugira ngo batanyomora. Niba rero wenda duhungabana mu kwizera kwacu, twibwira ko mu by'ukuri
ntakora neza nk'umukristo. Reka twizere ko data azakora ibishoboka byose ngo ashyire ubwoko mu mitima yacu kugira ngo duhore dukurikiza ijambo rye kandi bibihoraho. Ni byiza hanyuma rero reka tujye kure cyane muri iki gihe. Mu by'ukuri iyo Imana yagiranye isezerano n'abantu bayo, urashobora kubona ko yagiranye amasezerano na Aburahamu, yagiranye Isaka, yagiranye amasezerano na Yakobo. Iyi ni imirongo kandi Imana yagiranye isezerano n'umuyobozi w'amadini mu gihe cy'urugendo rwo mu butayu. Uyu ninde? Ni Mose. Yagiranye kandi isezerano, ariko ntabwo yasezeranye gusa isezerano, kandi Imana yagiranye isezerano na Dawidi. Turashobora kubona ko Imana ikora kugira ngo yerekane isezerano ryayo, ryarahiye indahiro yayo. Bityo rero nta mbaraga ziri ku isi nshobora guhagarara mu nzira y'Imana isohoza isezerano ryayo. Amen. Nta gushidikanya ko bizasohora, kandi nubwo imbaraga z'umwijima zaba zingana gute, zishobora kugerageza kubangamira ibyo Imana itanga, ndetse no mu buzima bwacu bwite, cyangwa mu mateka y'igihugu cyacu, cyangwa kuri iyi si, ntishobora kubuza isezerano ry'amasezerano Imana idahinduka ifite yashyizweho n'indahiro ye. Reka dusuzume ku kuri guhamya ibisekuru bya Yesu. Dufite imibare 14. Muri iki gihe Abisirayeli bakoze ibyaha bitabarika kuva igihe cyose uhereye kuri Aburahamu kugeza ku iherezo ry'igihe cya mbere kugeza igihe cya Dawidi. Bavunye umutima w'Imana inshuro nyinshi, ku rugero hagati ya Hesironi, Ramu, Aminadabu na Nashoni. Tuzi ko muri Egiputa hari imyaka 400 y'ubucakara, imyaka 430 yo gutura muri Egiputa. Ntibasengera Imana, aho basengaga ibigirwamana bari imbata, ntago bahisemo icyo bashaka gukora, kandi no mu gihe cy'imyaka 40 yo kutizera mu rugendo rwo mu butayu. Nanone hari umwijima wo mu mwuka mu myaka 340 y'ibihe by'abacamanza. Aba bantu bakubise imisumari mu mutima w'Imana, basenga ibigirwamana, bakoze ikintu cyose gisa nk'icyiza mu maso yabo. Ariko nubwo bimeze bityo, no muri iki gihe cy'icyaha, ibyaha byagarutsweho n'abantu Imana yatoranije. Imana yaretse abantu? Oya, Imana ntiyaretse ibyo yatanze kugira ngo ikizwe. Kuva kuri Aburahamu kugeza kuri Dawidi habaye ibitero bikaze bya Satani, ariko nanone ntishobora kuzimya itara ry'isezerano, ahubwo yatwise ubuziraherezo nta guhagarara inzira yose kugeza kuri Yesu Kristo wasezeranijwe Mesiya. Kandi ibi bishingiye ku ndahiro y'iyo Mana ivuga ko ntazimya na wikiyaka cyane. Haleluya. Nimwe na rimwe numva ariko bimeze tumva, urabizi umwijima watwikiriye ibidukikije, ko numva ko wiki yanjye ikura ntoya ntoya ntoya, kandi ni nk'ukuri gusohoka. Bizaba bisohora ukumva ubwo bunararibonye. Ariko reka dusome hamwe uyu murongo. Imana isezeranya iki kumena na wiki yaka cyane muri uyu mwijima? Imana ntizimya, azashyikiriza ubutabera mu budahemuka. Kandi iri sezerano ry'indahiro tugomba kwibuka, ntabwo rireba abantu babayeho mu myaka ibihumbi ishize. Bibiliya yo mu Bakorinto ba mbere igice cya 10:11 ivuga mu buryo bwihariye, ivuga ko yandikiwe kubaho mu bihe by'imperuka. Kandi nanone isezerano ryakozwe binyuzwe muri imibare 14 mu gihe cya mbere bisekuruza bya Yesu Kristo, ntabwo ryakozwe kubwo gusa. Reka dufate niba gutegeka kwa kabiri igice cya 29:14-15, Mose asobanurira isezerano yarahiye indahiro y'Imana, ntabwo ryakozwe kubwabo gusa, ahubwo ntisezeranije
abahagararanye natwe uyu munsi imbere y'Uwiteka Imana yacu, kandi n'abatari hano hamwe natwe uyu munsi, muzi uko twabaga mu gihugu cya Egiputa kandi uko twaciye hagati y'amahanga mwaciyemo. Abo bantu ni bande? Abatari kumwe natwe bo mu minsi, aba bantu bazaza ejo hazaza, kandi bose nabizera Yesu Kristo azahinduka ab'umwuka mu Muyahudi wo mu isi. Abisirayeli nyabo bakomoka mu mwuka, bakomoka kuri Aburahamu, bakwiriye gukurikiza ibisekuruza bya Aburahamu cyangwa ibisekuruza bya Yesu muri Matayo igice cya mbere nk'uko tubibona. Bityo rero iri sezerano ko yagizwe n'Abisirayeli kuko Yesu Kristo yaje ari isezerano rizahoraho, bizagira akamaro iteka kugeza igihe ubwami bw'Imana buzarangirira. Reka dukomeze iki gitekerezo ko nta mbaraga ziri ku isi zishobora kubangamira isohozwa ry'amasezerano y'Imana, nk'uko umwijima n'igitero cya Satani bitugwiriye ubu ngubu, ndetse no muri iki gihe dushobora kumva ko tutizeye neza ubwacu, kumva tudakwiriye kuba abakristo, dufite umutekano muke mu mibanire yacu na Data cyangwa intangamuntu yacu nk'abakristo nyabo. Ariko tugomba kwibuka ko twabanje gutorwa n'Imana, kandi iyo twiteguye ubuzima bwa buri muntu hano mu bisekuruza, turashobora kwemeza inshuro nyinshi ko ibintu byose byasohojwe dukurikije ibyo Imana yihitiyemo. Imvugo y'ingenzi ni uguhitamo kwigenga. Reka rero turebe ibi bibyerekana ko agakiza kacu katagerwaho kubwo twasezeranye, kubwo twagezeho. Agakiza kacu ntabwo gashingiye ku butunzi bwacu cyangwa imbaraga zacu cyangwa icyubahiro cyangwa buruse cyangwa ubushobozi, ahubwo biterwa gusa n'ubuntu bw'Imana ihoraho. Ku rugero, ibisekuru by'Abayahudi bigarukira gusa ku mfura gusa, ariko uzamenya ko ibisekuru bifite byinshi atari imfura. Urundi rugero, Isaka ntabwo yari imfura. Umuvandimwe mukuru yari Ishimayeli mu Itangiriro 21 nimwegezaga, cyangwa Yakobo na Yuda, cyangwa Peresi yari impanga na Zera. Aba bantu bose ntago bari imfura. Ibyo bivuze ko batari bakwiriye gushyirwa no ku bisekuru, ariko kubera amatora yigenga y'Imana. Niyo mpamvu yaguhisemo wowe uri urabona ko mu ibara ritukura mu bantu benshi. Niyo mpamvu yaguhisemo abantu binjijwe muri, ariko kubera amatora yigenga y'Imana, abo bantu bashyizwe mu bisekuru bya Yesu Kristo ntabwo ari abo turi bo, ahubwo byose bijyanye n'ibyo Imana yadukoreye. Ubwo rero nongeye ibi ni byiza. Muri Yohani igice cya 15 umurongo wa 16, ntabwo ari wowe wantoranyije ariko nagutoranyije ngushyiriraho kugira ngo ugende were imbuto. Abefesi igice cya 2 umurongo wa 8-9, mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Tito igice cya 3:5, iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no kwihindura bashya mu mwuka wera. Nanone turashobora kureba kandi abantu badasanzwe muri iki gisekuru. Imana yahinduye imiterere gakondo y'ibisekuru, ishyiramo amazina y'abagore yari nini. Oya oya, kirazira mu mico y'Abayahudi. Kandi si ibyo gusa, abo bagore bari abanyamahanga, ntago bari n'Abisirayeli. Abayahudi babarebaga n'agasuzuguro. Abo ni bande? Turabona Tamari mu Itangiriro 38, 27-37, yamaze ko yamenye ko ibisekuruza byo kwizera bidashobora guhagarara, bityo akaba yarabikoze. Akora iki kintu giteye ubwoba? Akurikiza amategeko, akurikiza Yuda. Ntabwo nzaguha ibyangiritse kuri iyi, ushobora kubyiga nyuma, kandi nzi neza ko tuzumva ibi byinshi utarabikora. Nanone ni hano
ni Rahabu. Uyu Rahabu uwo ari we muri Yosuwa igice cya kabiri umurongo wa cumi n'umwe, umugore gusa ntabwo yari umunyamahanga gusa, yari no mu Burayi. Abantu ntibashobora kuba bamwe mu bisekuru byacu, tuvuga ibisekuru bya Yesu Kristo, ariko yemeye Uwiteka Imana yawe ni Imana mu ijuru hejuru no ku isi munsi. Turashobora rero kubona ko bwo kwizera Kristo Yesu gusa dushobora kuba bamwe mu bisekuru. Umuntu wa nyuma ni Rusi. Rusi igice cya kabiri umurongo wa cumi n'umwe, uzwi cyane umunyamowabukazi witonda, yahungiye munsi y'amababa y'Imana. Urabona rero ko nta vangura, kandi umuntu wese ashobora kuba umukiranutsi. Umuntu uwo ari we wese arashobora kuba umwe mu bagize umuryango wa Yesu. Umuntu uwo ari we wese arashobora kuba umwe mu bisekuru kubwo kwizera Yesu Kristo. Nubwo rero ubuzima bwacu bwaba bugoye gute muri iki gihe, cyangwa birashoboka ko byakoze, kandi nubwo ibibazo byinshi ushobora guhura nabyo cyangwa byahoze mbere, Imana ibona kwizera kwacu muri iki gihe nk'iby'ingenzi. Reka rero tubeho uyu munsi, reka dukomeze. Ni byiza, reka twizirike ku mateka yacu cyangwa twakoze bibi. Reka ibyo bitanze bitazigera bigusubiza inyuma. Reka twibuke ibyo Yesu yadukoreye maze dutere imbere. Noneho ndashaka kumera nkerekeza ku myanzuro yacu. Niyo umurongo utagira uyu munsi, ndibwira ko uyu murongo utanga ihumure nk'uko myinshi ku mirongo umwe w'ibyo twavuze kugeza ubu. Uyu murongo uhamya imbaraga z'isezerano mu buryo ryongereye amateka ya Isirayeli kugeza igihe Yesu Kristo azazira mu buryo butwongereye ubuzima, ndetse n'ubu amateka yacu byose dukurikije umurimo w'Imana wo gucungura. Uyu murongo wo muri ngoma ya kabiri cya makumyabiri n'umwe, umurongo wa karindwi, ariko Uwiteka ndiyashaka kurimbura inzu ya Dawidi kubw'isezerano yasezeranye na Dawidi, azamuhana itabaza n'abahungu be iteka ryose. Uyu murongo uratubwira uburyo iki gihe kigomba kuba kijimye, ariko nyamara iyo urugo rukwiriye gusenywa, Imana ivuga ko nagiye gusenya iyi nzu kuko namaze gusezerana. Gusezerana iki? Gutanga itara. Ntibazigera bazimya nubwo haba hari umwijima, ariko tuza umurongo uza mbere y'ibi. Wabuze ukuntu iki gihe cyari kijimye. Igihe Imana yavugaga reka turebe umurongo ubanzirizaho n'ibirindwi bya mbere, umurongo wa gatandatu uvuga ibi: we Yehoramu yagendeye mu nzira y'abami b'Abisirayeli nk'uko inzu y'aba Yahabu yabigenje. Ahabu ninde? Umwami wo mu majyaruguru, abasenga ibigirwamana cyane, umwami mubi kuruta abandi bose mu mateka ya Isirayeli. Yabaye rero icyitegererezo cy'umwami mubi cyane mu mateka ya Isirayeli. Ariko hano umwami w'amajyepfo, aho bafite isezerano rya Dawidi, uyu mwami yakurikizaga inzira ki? Inzira ya Ahabu ntabwo yari iyo gusa, kuko umukobwa wa Ahabu yari umugore we. Ahabu na Yezebeli bari bande? Atariya. Muri kiriya gihe n'uburyo bubi, ibi byari hafi y'ubwami bw'amajyepfo bw'Ubuyuda burimburwa burundu. Imbuto ku rubyaro rwa Mesiya yarangiye burundu, yarangiye. Nyamara Imana ivuga iki? Nyamara Uhoraho ntiyashakaga gusenya inzu ya Dawidi kubera isezerano. Ndasenga ngo twese tumenye ko iri sezerano ryagiye ryandikwa mu mateka mu gihe umwanya, kandi ryatugejeje kuri Yesu Kristo kubera ko iri sezerano rijyanye no kuza kwa Yesu Kristo. Mwitangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere, mu ntangiriro
Imana yaremye ijuru n'isi, ibyo byafunguye Bibiliya yose, kandi umurongo ugereranyije mu isezerano rishya itangirira igice cya mbere iri mu isezerano rya kera. Isezerano rya kera mu isezerano rishya, umurongo wa mbere nyine, umurongo ugereranyije ni Matayo ya mbere, umurongo wa mbere, umurongo ku murongo ugereranyijwe ni Matayo igice cya mbere, umurongo wa mbere, igitabo cy'ibisekuru bya Yesu Kristo mwene Dawidi mwene Aburahamu, icyo gitabo iri ni isezerano ry'ibisekuru rivuga ku kuza kwa Yesu Kristo usohoza amasezerano yose Imana yigeze itanga, isezerano Imana yasezeranye. Tangirira igice cya gatatu umurongo wa 15, urubuto rw'umugore. Bibiliya ihamya Yesu Kristo yamaze kuza, ukuza kwa mbere, sibyo? Nkurikije isezerano rye, Bibiliya iratubwira ukuza nk'uko imbuto y'umugore izaza kumenagura umutwe wa Satani. Nta kibazo twaba dufite muri iki gihe, muri iki gihe cyangwa mu bihe byashize cyangwa mu gihe kizaza, muri iki gihe cyose, ko Yesu wajanjaguye umutwe w'inzoka, byanze bikunze azaza kandi azakuzwa muri wowe, kandi azaba umutegetsi wenyine wigenga w'isi yose binyuze muri twe. Iri sezerano no kurangiza birategereje ko risohora, kandi rwose bizasohora. Amen. Reka rero dukomerezaho, dukomereze rwose, tumve ingorane nyinshi zidukikije, kandi ubungubu Korea ifite umutekano cyane ugereranije n'ibindi bihugu byinshi. Dushobora kuba twinubira, yewe urabizi, Amerika abantu benshi barimo gukingiza, mu Bushinwa abantu bose barakingiwe. Tuvuge iki kuri twe? Kandi leta yacu imeze neza, ibyo byose? Oya, ariko hariho ibihugu byinshi, urabizi, twumva abapastori baduhamagara bakatubwira, mushobora kudufasha mu bintu byose, abantu batakaza akazi. Ntabwo ari byo, ahubwo nanduye COVID, abantu bapfa iruhande rwanjye. Ndashaka kuvuga kuva mu Buhinde, mu bindi nka Sri Lanka cyangwa Pakistani, ku isi yose abarabara rwose, turi mu bihe by'umwijima mwinshi, ni umwuka n'umwijima w'umubiri, kandi nizera ko nzaba iryo tara. Ubugingo bwa muntu ni itara rya Nyagasani, kandi yaraduhamagaye ko dushobora guhinduka itara ryo kumurika mu mwijima, kugira ngo tubahe ibyiringiro ubutwara kuza kwa kabiri. Bavandimwe, nk'uko mutegereje bizaza rwose, reka rero twihangane. Ntabwo tugiye gukora imirimo y'ubuntu gusa, gutanga ibiryo n'amafaranga, ibi bintu byose, ariko bamwe muri twe tugomba gusohoka tukabaha ibiryo by'umwuka, kuko inzara yo mu mwuka nicyo Bibiliya ituburira. Rero turiteguye, reka ducane itara ryacu, dukomeze isezerano rye, reka dufashanye kugira ngo umurimo wacu ubashe, muze hamwe mube umuriro munini. Ndavuga ikirangantego cyacu gito n'isi yose ku muriro, burya reka tubikore hamwe. Ni byiza, kandi dufite amahugurwa menshi twagize, gusa amahugurwa meza atangaje yakiriwe n'itorero dukunda rya Indonesia mu cyumweru gishize. Dufite andi mahugurwa azanwa na Procreme yakiriwe n'itorero ryacu hano, kandi naratahuye rwose kuko igihe kiragoye cyane. Wow, turi imfura z'umwuka kugira ngo duhe ibiryo by'umwuka abantu bose ku isi. Nizere rero ko uzasangira amasengesho mfashanya guhagarara rwose muremure, tugatera imbere kugira ngo twese hamwe tumurikire urumuri. Ni byiza, reka dusenge. Data wa twese, Mana, turagushimiye cyane kukwereka umutima wawe binyuze muri uku kurambirwa, kurambirwa kw'amazina no mu bisekuru bya Yesu Kristo muri Matayo igice cya mbere. Data, niba ya mazina 14 gusa, mu mirongo 5 gusa,
ahamya uburyo urukundo rwawe rukomeye mu buryo urukundo dukunda rutazigera ruzimya amasezerano yawe ko waduhaye ku giti cyawe cyangwa nk'umuryango cyangwa nk'igihugu cyangwa isi yose data dufashe kwizirika kuri iri sezerano kandi ntuzigere wibagirwa nubwo ibihe byaba bigoye turagushimiye mu izina rya Yesu amen.